Birahagije, reka karabe ndasubiye kuri kariya kebo kanjye ndebe ko ejo nyirako yazagatwara kuzuye. Ahubwo se urushinge rwanjye si ubu kandi babi. Aho re ndarusha mana niko Elisa Eri amubaza se mama aha ubu nyine rwagiye ese tarango ndabona ndubonye. Ngeze Imana ndarubonye, reka ngende ngerageze ndebe yuko ntaranashyizeho n'umuhiro n'umwe. Mana we se ubwo nta mubana wanjye nari nyaze shinge se nayo nari nyisiza. Yewe have ngerageze ndebe ko nashyiraho n'imihiro n'ibiri. Gendo uko wanesheje muraho Ribera. Yo, se ni wowe Mariya? Yo, reka Mariya we, reka jyeho umva sinyibasha kuva ku mbuga. Baba we. Yewe, kanze amaguruka ndebe ko nagusuhuza. Reka naheze ku mbuga rubaga impande cyarangije. Muraho neza Kibondo. Muraho neza mama. Yo, urantunga, umva uranduse pe. Uranduse nawe nanjye niganyiriza ahangambura imbaraga zicaho nagushubuze nanjye iwanyu none ndabona uranduse pe. Reka nicare ahubwo numpe n'amazi yo kunywa. Oya reka ntumire umwana agatebe hano harasa nabi. Elisa, Eri, karabe. Zana agatebe uzanire n'amazi umushyitsi yicara. Mbwira ibyanjye kagabo kataraza. Neza. Se urambwira se jyeweho si uko. Urabona se reka sinkivaho nicaye. Ikintu nacyo cyamfatiye aha ubu ubona dore gica n'aha ngaha kikamva dore nawe reba. Ni ukuzajya kwa muganga. Reba na ya maguru uko asigaye angana Mariya we. Reka yewe. Umva nanjye rero ngira ngira ngo nyine nkubwire ibyanjye. Nyine none se ko mbona wari wambaye neza ra? Wari wambaye neza. Nyine najya ngo nkubwire nyine uko mvuye kwa muganga riduherukana nkubwira ko numva ntameze neza mfite akantu k'agasesemi. Kagira inkuru. Kwa muganga bamfashe ibizamini byose. Byose basanga ndatwite. Imana ihabwe icyubahiro. Imyaka yose mwari mumaze koko. Koko mubonye akana. Nakangaza araja guterura gushyira mu mugongo neza neza aguheka ubundi agushyireho agashuka we neza neza ajya agenda gusimbagiza. Ariko rero rubanda muzi ubwenge kandi ubu ntago ubu ni gusa we ubu ntago mwavuye kuvoma amazi yo kuri nyirabapfumu. Twasenze Imana yonyine. Imana yonyine wambwiye nanjye nkazijyanira wa musenyeneza wanjye nawe. Twasenze Imana yonyine. Ni Imana yonyine. Habaye mu bipangu. Dore mbega. rugo we. Yewe makangaza aranze abaye umukire. Rebera ibipangu none hafi. Ye baba we, hano hantu ni heza koko. Mbega ahantu we, ibirahure nabyo yarabihinduye. Mbega makangaza. Shareka nanjye nze ngende, ko se ubu ngubu mana yanjye se ahantu baraharira. Mbega umunaniro we, umunaniro noneho ndumva unyishe. Mbega ibirahure bahinduye neza we, inzugi nziza n'amarangi atandukanye. Yewe se ubu twebwe inzu nk'iyi iwacu yahabara, ariko iwacu ni mu cyaro pe, ibi ntabwo byahagera. Ese baraharira? Abantu b'abakire barangiza nta n'akanyoni kaba katwigira. Mbega ahantu heza. Yesu we, usibye ibyo byaba nk'imitakara, tubone imana ntiruvuga. Yesu we, rurajwigiye, ntabwo habona. Kamve gukomanga se ubu ntiruvuga. Yewe mwaba hano bari hehe? Makangaza ni uhari? Genda umubwira ko ndi kumushaka. Umwana wo mu bakire ndi kuriya basa. Ngiye kumureba. Kambihishe hakaba. Yani wowe komera komera, si wowe umuturage ni ujya yinjira. Murakoze. Kubona sitanga hano hantu ni heza cyane rwose. Abaturage ntaranyobeye, iyo ugeze hano ukuramo inkweto ukicara. Mumbabarire ntabwo gishyize hasi. Abaturage se ndagishyira hasi ra? Gishyire hasi hose. Hasi ni muri bya byatsi hasi iwawe. Ngaho icara. Kuramo inkweto. Ko wagira ngo ni uburiri. Kuramo inkweto wicare izi ni intebe. Wagira ngo ni uburiri. Icara hano. Icara aho ngaho. Murakoze. Reka nze nkuzanire icyo kunywa unywe. Ahantu heza. Mana yanjye. Ariko reka nzane nkuzanire ikirahure. Ubu se kuyimazemo tutaraganira, wabonaga ntagiye kuzana ikirahure ngo dusuke, maraka abaturage mwabaye gute? Ubu se urabona yuko turi buganirire kuki? Wabonaga ari igicuma kirimo amacupa 5 nkuzaniye ngo unywe? Mwari munteretse imbere ngira ngo nako mu mpaye ngo unywe kubera inzara nyinshi. Mu basirimu iyo bakuzaniye icyo kunywa urabanza ukareka ukajya unywa witonze uganira n'umuntu. Ubwo se mbona ugotomera, wabonaga ari ya mitobe yanyu yo mu cyaro ufata akajerekani ugacurira yo bikamanuka. None se ko mwari munsize imbere ngo nywe? Aha ngaha mu basirimu iyo uzaniye umuntu icyo kunywa anywa yitonze gahoro gahoro, ntabwo ari nka ya mitobe yanyu yo mu cyaro ufata akajerekani ugakubitaho ukagotomera. Uzamenya mu cyaro kararyoshye. Dore za ahubwo se ko biryoshye cyane. Dore bagira gutya. Atunywe. Ko gikonje cyane. Mwari kuzaba umusirimu. Kuyabuza ibigambo. Usikari byo. Makanga. Warakize pe. Bajyaga babimbwira nkabihakana, none nanjye ndabyiboneye. Makanga harya Ivone yaragiye, ndaje musimbure. Mbega ahantu heza, amarange meza. Makanga rwose nari nkimenye ko se ubundi cyamenekara. Ariko ubundi ubuturanyi bwawe ntibujya bushira. Kuva kera tukibyirukana nari nzi yuko wasirimutse ukaba umunyamujyi. Nimba ariko nakunda kuza hari iwanyu muri kiriya gito, Imana izanahandire nimba ababa yose bameze nkawe. Wabaye intero humura ngo Makangaza yabaye umukire, Makangaza Makangaza, none nanjye ndabibonye pe. Ahubwo se bari ese ubundi abakecuru bameze gute? Umukecuru araho yambwiye ngo mbasuhuze. Abaturage muransetsa rwose. Nikoze umukecuru ameze ati? Umukecuru araho yambwiye ngo mbasuhuze. N'umusaza baraho. Ubu rero doruje kuba hano. Yego. Uraje nyine iyo myate ive mu nzira, ujye ukandagira ku mukeka neza. Ese ubwo iyo myate yawe ntiyawukebye? Ahubwo twebwe bitubiryamaho iyo tugize amahirwe, none mwe mubikandagiraho. Umva rero ibyo tubireke nkubwire icyo naguhamagarije. Yego. Doruje hano kuba muri uru rugo. Ugomba kumenya ko atari imikino ikuzanye. Uri kumva? Siyo yatumye nguhamagara. Ugomba kumenya kujya ucunga Mariya, icyo akoze cyose ukampa raporo. Ikindi nkuzaniye uno mwana ubonye hano. Urumva? Kuva Ivone agiye si imyaka 7 ishize. Ubu rero none nibwo ngukeneye nguze hano. Singusabye kumukunda ko nta rukundo mufitiye. Uranyumva? Ariko ugomba kumenya ko ari we ndiraho. Ikindi ukamenya uko witwara imbere ya Mariya. Ikindi rero kuba muri urugo bisaba amategeko. Bisaba amategeko. Ni 10. Ariko ngiye kuba nkubwiyemo 3 gusa. Nuyakurikiza nzakubwira ndi. Nuyica uzaca mu bigori usubire iwanyu. Itegeko rya mbere, ugomba kunyubaha, ukubaha n'icyo ngutegetse cyose. Itegeko rya kabiri, banza usome ndarikubwira ubyumve neza. Harimo n'isukari rwinshi biragama. Ngaho shyira hasi itegeko rya kabiri. Ariko no kunywa mukoresha mu ceceka. Itegeko rya kabiri, ugomba kubaha business yanjye. Uri kumva? Itegeko rya gatatu, Mariya ntagomba kumenya ibyacu. Nzabikora. Ariko uriya mugore wawe ntabwo yoroshye Makangaza, ntabwo yoroshye pe. Ariko nzabigerageza, nzabikora pe. Uzakora ibikureba, Mariya nawe azakora ibireba urugo rwe. Nzabikora rwose. Ariko kararyoshye cyane. Ubundi wanyoheza ibiki? Muri iki gihe ubu ngubu ibijumba bireze. Vanga ibijumba. Isukari byo twamenyereye. Heza ibijumba se navuye iwacu atari byo mpunga. Ni ibijumba bihari. Ni urasa nabyo. None se ko mwakize cyane. Ubuse aka kaji buri gihe niko munywa. Uburaje urye neza. Ibuno ritangire rize iki. Nakwaguruka. Wowe se kutarayima, njye nayima. Reka nze kubika biriya bikapu byawe. Murakoze. Wayimaze. Sinakubwiye kwa kugutomera kwawe se nk'igihaha. Unywa nk'uda. Kararyoshye cyane n'ubucupa nka butanu umuntu yabunywa da. Ubwo Mariya naza ngiye kuba nkishyize hariya igikapu cyawe arakwereka aho uzanyura. kibazo. Nyine wa mudamu wanyu yanze. None se ji nsize hano igiye hera hakundi ndaza abaturage njye byaranyobeye. Makanga rwose nka mubyara wanjye nyihanganira naje nashonje. Mubyara wawe se mubyara wawe iyo umbwira yuko ushonje se bari kuguha ibiryo. Mbabarira rwose ariko kasigayemo gakina ko mukambe nkamare. Umva rero reka nkubwire. Nimbuza iyo nda uyigabanye. Uri kumva? Iyo nda uyigabanye. Yenda bizashira nuko ari ubwa mbere. Mbabarira rwose. Dore kasigayemo. Ko mbona dore ngakira nako kiranga. Nako reka ngusukire. Reka ngusukire. Makanga ko ntangiye kara mubyara wanjye nakubwiye yuko ugomba kujya wito. Umugore wawe ntabwo nabwambara akabona ndi kurira. Ceceka kandi uhite wihanagura. Umva arakomanze. Gira vuba. Ceceka. Ariko Maganza ukwiga imyitwarire n'abakozi ureba ukuntu akazi kaba kakuriye. Ubu muri iki cyumweru abakozi umaze kuzana baba umupfiki ubundi. Ngomba ki Papa Ganza? Umupfiki n'abakozi. Oya. Aho kugira ngo usuzugurwe n'uwo ntabyaye, njye nzajya mbyikorera. Ubona n'uriya wagiye ejo bundi ukuntu yameneye umwana amatwi amuhohotera amashyira akaza mu matwi. Ariko se abana bakoze kuriya bahohoterwa gute? Ubizi ute kutirirwa? Ubuse ya business yawe uzajya ikora ute? Ahubwo urananyibukije. Ubundi ukonje ko nta mbona burundu w'amafaranga kandi utavuye hano ubundi business yawe ukora iki? Kandi iyi nzu twimukiyemo dukesha business yawe. Kandi ariko nakubwiye ngo sinakubwiye ko ari imboga ncuruza. Imboga zirangurwa kare zigacuruzwa kare. Akazi kanjye mba nakarangije. Kandi n'undi munsi ntuzongere kuzajya ubimbwira. Ndabona nzareka akazi nkaza tugafatanya gucuruza izo mboga zawe. Yewe urashekeje Papa Ganza. Mbega ibitotsi byari neza. Ese Papa Ganza yabyutse. Namuhamagaza ntabwo aranyica. Ubuse Mana yanjye kuko nakaryamye guteza iracyari mu matwi. Mana ishobora byose ntabwo aranyica. Njye Mana yanjye kamaze n'umuriro w'umutwe amaso ntabwo aranyica. N'amazi ntayo ariko ndabigenza gute. Kagira vuba rwose baranyica. Bana Nyagasani ndebere nawe niko nyambi rekera wakumbira vuba umwana w'umwara niyo masaha ubyukiye yahinze ibyo urwaye nagiye mu kazi ndaje gushaka ibyo kurya none ndebe saa yine umuntu w'umwana ndebe iyo myambarire ye amakabutura yambaye yambare gute dushyize mu gaciro jya mu nzu jyana ibyo kwambara genda gira vuba mve imbere kandi.